kongeye turatomboye bana b'Imana kuba tugiye guhura n'Imana nga kuri buri munsi tukabana no gusuhuza umubyeyi Bikira Mariya ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu Amen. Amahoro bana b'Imana ni muhumure turi kumwe n'Imana tuje gukura mutsa muto n'Imana Bikira Mariya kuri wa mbere tariki 15 2022 turahimbaza umunsi mukuru wa Asomusiyo Bikira Mariya ajyanwa mu ijuru. Bana b'Imana rero ngaha kuri buri munsi tubinyuje ku mubyeyi Bikira Mariya natwe icyifuzo cyacu cyo kwifuza kuzajya mu ijuru tucyegereza Imana tubinyuje ku mubyeyi Bikira Mariya. Mu kwiyambaza umubyeyi Bikira Mariya dore amasomo tugiye kwifashisha. Isomo rya menyo mu gitabo cye byahishuwe umutwe wa 11 umurongo wa 19 n'umutwe wa 12 umurongo wa 1 kugeza ku wa 6 n'umurongo wa 10. Nuko ingoro y'Imana yo mu ijuru irakinguka n'ubushyinguro bw'isezerano bugaragarira mu ngoro yayo. Ikimenyetso gikomeye kigaragara mu ijuru yari umugore wisesuye w'izuba ukwezi kuri munsi y'ibirenge bye naho ku mutwe atamirije ikamba ry'inyeri 12. Yari atwite kandi anatakishwa n'ibise n'imibabaro iramukwa. Nuko ikindi kimenyetso kigaragara mu ijuru cyari icyo kanyamunini kandi gitukura nk'umuriro kikagira imitwe 7 n'amahembe 10 n'amakamba 7 kuri iyo mitwe uko ari 7. Umurizo wacyo usakume igice cya gatatu cy'inyenyeri uzihanandurira ku isi. Icyo kiyoka rero kikagaragara imbere y'uwo mugore wari wegereje kubyara kugira ngo giconcomere umwana ukivuka. Nuko abyara umwana w'umuhungu ugomba kugenga amahanga yose n'inkoni y'icyuma, maze uwo mwana we ajyanwa ku Mana no ku ntebe yayo y'ubwami. Hanyuma umugore ahungira mu butayu aho Imana yamuteguriye umwanya. Hanyuma numva ijwi riranguruye rituruka mu ijuru riti, ngiki igihe cy'ubucunguzi kirageze, igihe cy'ububasha n'ubwami bw'Imana yacu n'ubutegetsi bwa Kristo wayo. Iryo ni ijambo ry'Imana. Zaburi ya 145. Mubyeyi Bikira Mariya uri ibyishimo n'ikuzo by'umuryango wacu. Umva mukobwa, itegereze maze uteye amatwi, ibagirwa igihugu cyawe n'umuryango uvukamo, maze umwami abe gucya uburanga bwawe niyo mutegetsi wawe, emera upfukame imbere ye. Nuko rero umwari w'Itiri abakungu muri rubanda bazakugana bitwaje amaturo ngo bagushake ubutoni. Umukobwa w'umwami nguyu atungutse arabagirana, yarimbanye umwambaro utatse zahabu, bamuhingutse imbere y'umwami bamutatse. Ahagera n'abakobwa bagenzi be bamuherekeje babinjiza mu ngoro y'ibwami batambagira n'ibyishimo n'ubwuzu. Mubyeyi Bikira Mariya uri ibyishimo n'ikuzo by'umuryango wacu. Isomo rya kabiri ni ryo mubabaro ya mbere Paul 3:5 cy'Abanyakorinti umutwe wa 15 umurongo 20 kugeza ku 27. Bavandimwe, Kristo yazutse kuko mu bapfuye aho umuzuka mbere mu bapfuye bose. Nk'uko kandi urupfu rwakuwe n'umuntu umwe ni nako izuka ry'abapfuye ryazanywe n'umuntu umwe. Kimwe n'uko bose boramye bitewe na Adamu ni nako bose bazasubizwa ubugingo biturutse kuri Kristo. Nyamara buri wese mu rwego rwe uwibanze ni Kristo, nyuma hateho abamuyobotse igihe azazira. Nuko byose bizarangire igihe azegurira ubwami Imana se amaze gusenyagura ikitwa ubuhangange, ubutegetsi n'ububasha cyose, kuko agomba kwima ingoma kugeza ko azashyira abanzi be bose munsi y'ibirenge bye. Umwanzi w'imperuka uzarimburwa n'urupfu, kuko byanditswe ngo byose yabishyize munsi y'ibirenge bye. Iryo ni ijambo ry'Imana. Nyagasani Yesu nabane namwe. Amagambo mu ivanje ntagatifu Yesu Kristo uko yanditswe na Luka umutwe wa mbere umurongo 39 kugeza ku 56. Muri iyo minsi Mariya yarahagurutse agenda yihuta ajya mu misozi miremire mu mujyi wa Yuda agera kwa Zakariya aramutse Elizabeti. Nuko Elizabeti yumvise indamutso ya Mariya umwana twita yisimbiza mu nda, maze Elizabeti yuzura Roho Mutagatifu. Arangura ijwi ati, wahebuje abagore bose umugisha n'umwana utwite arasingizwa. Mbikesha iki kugira ngo nyina w'umutegetsi wanyagenderere? Dore mba nyumva indamutso yawe, umwana yisimbizanye ibyishimo mu nda yanjye. Urahirwa wowe wemeye ko ibyo watumweho na Nyagasani bizaba. Nuko Mariya nawe aravuga ati, umutima wanjye urasingiza Nyagasani kandi uhimbajwe n'Imana umukiza wanjye, kuko yibutse umuja utavugwaga rwose kuva amasekuruza yose azanyita umuhire. Ushobora byose yankoreye ibitangaza, izina rye n'iritagatifu. Imbohe ze zisesekarizwa mutinya wo mu bihe byose. Yagaragaje ububasha bw'amaboko ye atatanya abantu birata. Yahananduye abakomeye abakura ku ntebe zabo maze akuza bintamenyekana. Abashonje abagwirije ibintu, abakungu abasezerera amara masa.
yagobotse Israheli umugaragu we, bityo yibuka impuhwe ze nk'uko yari yarabibwiye abakurambere bacu abigirira Aburahamu n'urubyaro rwe iteka. Mariya yamaranye na Elizabeti nk'amezi atatu abona gutaha. Iyo ni ivanjiri ntagatifu. Mariya yamaranye na Elizabeti nk'amezi atatu abona gutaha. Bakristu bavandimwe, Kristu yaza kuzwe, bana ba Bikira Mariya, nimuhumure twifitiye umubyeyi udukunda, umubyeyi Bikira Mariya. Kuri uyu munsi mukuru uryoshye cyane, umunsi wa Bikira Mariya, Asomusiyo, Bikira Mariya yajyanywe mu ijuru. Dore rero umutwe w'ikiganiro cyacu ubwo tujye gutaramana na Bikira Mariya ahangaha kuri buri munsi. Impamvu twiyambaza Bikira Mariya, impamvu wowe cyangwa nanjye twiyambaza Bikira Mariya. Turagendera ku ngingo eshanu. Ingingo ya mbere turaza kureba Ascension na Asomusiyo bipfana iki. Ingingo ya kabiri abayobe mu cyayenge. Ingingo ya gatatu aho Bikira Mariya yakuye ikuzo. Ingingo ya kane Bikira Mariya mu buzima bw'umukristu. Ubwo se murumva twasoza tutavuze ku ishapure? Aha, ingingo ya gatanu rero. Reka duhere ku ngingo ya mbere, Ascension na Asomusiyo bipfana iki. Ascension ni ukuzamuka tuzirikana Yesu umwana w'Imana waje munsi akababara agapfa ariko akazuka noneho akazamuka mu ijuru. Ascension, Yesu asubira mu ijuru kwicara iburyo bw'Imana Data. Naho Asomusiyo naho ni ukuzamuka noneho mu gihe Yesu we yizamuye Bikira Mariya yarazamuwe, Imana yaramuzamuye imuha iryo kuzo, yahawe iryo kuzo nyine n'Imana. Bikira Mariya ajyanwa mu ijuru. Mu gihe Yesu agiye mu ijuru, Bikira Mariya we ajyanwa mu ijuru. Rero bikaba bifitanye isano ko ari ukujya mu ijuru kandi kwicara hehe iburyo bw'Imana Data. Nge rero iyo sano y'umubyeyi n'umwana we iri hame rero dogme rya Asomusiyo, Bikira Mariya ajyanwa mu ijuru, ryemejwe na Papa Piyo cumi na kabiri ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa cumi na kumwe 1950. Bityo ashyiraho kashe kandi yemeza ko Bikira Mariya yajyanwa mu ijuru umubiri na roho ye yicara iburyo bw'Imana Data, Imana ikamuha iryo kuzo nk'umubyeyi w'Imana nyine. Ati rero tegereza umunsi w'izuka rusange aho twese tuzazuka. Kubera iki? Izo faveri nyine ubwo butoni yagize imbere y'Imana. Rero abitwa ba Asumuta turabasuhuje mwese. Bikira Mariya yajyanywe mu ijuru akomeze kubavuganira. Ingingo ya kabiri, abarwanya Bikira Mariya abayobe mu cyayenge. Hari ikintu gitangaje hano ku isi. Akenshi umuntu ari gukora umurimo neza usanga abashungeze cyangwa abakontre sigise induru bayibangiye umunwa bacitse urondogoro bari kuvuga. Aha, kuvunwa n'umurimo utari gukora. Aba benshi bakunze kwishima abakristo bakagira ngo abakristo tuvunwa no kuvuga ishapure, bakagira ngo abakristo tuvunwa n'ubuyoboke kuri Bikira Mariya, noneho buhoro buhoro bagatangira bagenda banusura ubuyoboke kuri Bikira Mariya. Nibwo uzasanga henshi harakwiriye ubutumwa bw'ubuyobe bati ujye uvuga ndakuramutsa Mariya eshatu ku munsi, nuko rwose uzabona ibitangaza byinshi kandi uzabihererekanye. Nuko nawe ukandika impapuro igihumbi ngo nutabyandika uzabona igihano gikomeye cyane ngo ubutumwa bwaturutse mu ijuru, ngo nawe ubutumwa n'ubwandi cyane igihumbi ngo ugiye kubona ibintu byinshi cyane imitungo, nawe wakumva amafaranga iyo mitungo ugashijikara ukandika. Niko se mubyeyi wari usanze uvuga ishapuri kubera impuhwe z'Imana nabwo. None ku munsi uwo muntu ugize impuhwe akagukuriraho iyo shapure yose akubwira ati vuga ndakuramutsa Mariya eshatu gusa, urumva ko uwo muntu akunda Bikira Mariya? Mu gihe wawe ugombye kuvuga ishapure none ejo ukazumva na rozari wayikomeza gutyo ntaguhema, none ugarukiye ko ndakuramutsa Mariya eshatu gusa ku munsi ngo niwe ugiye kubona miliyoni gusa? Ayinya bakristu bavandimwe, abayobe baza mu cyayenge kandi bakaza nk'aho bagiye gutworohereza. Umva, Bikira Mariya yararushye kandi natwe arashaka ko twaruha. Turuhira iki? Ijuru yaruhiye Kristo amurera amwitaho amukuza, natwe tugomba kuruha cyane cyane ishapure. Burya ishapure kuyivuga ntabwo ari gusa ko twishimye, ahubwo tuba turi no kuruhiramo tuzirikana na none iyo misozi Bikira Mariya yagiye atambukamo agenda ajya gusura Elizabeti mutagatifu. Iyo shapure ariyo ncamake w'ubuzima bwa Yesu Kristo. Natwe rero abayo ntibagatuganze. Hari abandi bawe mu cyanjye w'abakristo kandi basekeje koko, ukajya kubona ukabona umuntu mu modoka yatatsemo ishapure, ariko sayivuga ryari? Sinirivuga izitatse mu ijosi. Iyo shapure yivuga ryari? Ariko ababyeyi, mwarimo abona umuntu witwa Fidele w'umuhemu, wari wabona umuntu bita Innocent w'umugome w'umwicanyi, wari wabona se umugore witwa Makurata
uroga, usinda, nirinze kuvuga gusambana. Nturabona umukobwa witwa Virginia ukura mwenda babyeyi babyeyi babyeyi. Ba asomuta, ba Virginia, ba imakurata, Bikira Mariya abasuhuza rwose, nidukomere kuri uwo mubyeyi. Ariko hari n'ikindi cyasekeje. Ukavuga uti njye ndi muri ekipe Notre Dame, ndi mu ngo z'umubyeyi, ariko utarijyana rimwe uvuga ishapuri. Urugo rwawe nimwe mutavuga ishapuri. Warangiza ngo yambaza Bikira Mariya. Uzi ko ushobora kubona uwihaye Imana utavuga ishapuri. Kandi byaba ngubwo ubuyobe bwinshi kuri Bikira Mariya bugambiriye ngo Bikira Mariya tumugabanye, tugende tumugabanya, tugabanye ingufu z'abantu bayoboka Bikira Mariya. Nyamara mubyeyi, komera kuri uwo mubyeyi. Yezu, Bikira Mariya, tubakomereho buri munsi. Ingingo ya gatatu, aho Bikira Mariya yakuye ikuzo. Umuhanga yaravuze ati, umva, niba ushaka kwiyambaza Bikira Mariya neza, ujye uzirikana ahantu hatatu h'ingenzi. Aha mbere ni mu kirugu, aha kabiri ni muri tabernakolo, aha gatatu noneho ni ku musaraba. Aha, byose bigatwibutsa ko Bikira Mariya yababaye. Ipeti rya Bikira Mariya ryaturutse mu mvune, mu gahinda. Turazirikana uyu munsi igitabo cy'ibyahishuwe, amasomo twazirikanye, uburyo Bikira Mariya agenda ahunga umubisha. Ubwo batubwiye ikimenyetso gikomeye cyagaragaye mu ijuru. Iki gitabo cy'ibyahishuwe kiducira amarenga y'itotezwa rya Kiliziya, ukuntu Bikira Mariya nk'umubyeyi wa Kiliziya ayihora iruhande, agahora yibyarira. Ariko kubera itotezwa, abantu batoteza Bikira Mariya, abantu batoteza Kiliziya, ntibahwema nanone no kugenda bamumenesha. Iki cyo kanyamunini ntabwo ari ukuvuga inzoka igenda, le serpent, ahubwo bishushanya sekibi Bikira Mariya atsinda. Bikira Mariya ko bahorana na Yezu nta kimunanira, atsinda shitani, atsinda sekibi. Natwe rero aradutsindira buri munsi, kuko abashaka ko nyine aho ari, aho umwana we ari, naho hajyana abandi bana, ari wowe, ari nanjye, abakristo. Gutsinda sekibi niyambaza Bikira Mariya. Isomo rya kabiri ntare ry'uyu munsi, Pawulo Mutagatifu aracira Abanyakorinto amarenga uburyo umukiro watugezeho, ko Adamu ndetse na Eva bo bakuruye urupfu, naho Adamu mushya na Eva mushya aribo Kristo ndetse na Bikira Mariya bazanye iki? Ubuzima, la resurrection. Urwo rupfu kwa Eva ndetse na Adamu, ariko Bikira Mariya na Yezu bakazana iki? Ubuzima, la resurrection, tukazuka tukaba bashya. Turazirikana ko umuntu atagera ku ikuzo tarabanje kujya hasi, l'humiliation. Ntabwo wagera ku ikuzo utarabanje guserebeka bya bindi by'uko utakomera, utarakomeretse. Turazirikana mu ivanjiri uyu munsi ukuntu Bikira Mariya ajya akomereka bikomeye. Aha, kuva byara Yezu nk'uko twabizirikanye. Ariko turazirikana cyane urugendo yakoze, imisozi miremire yo muri Yudaya akayizamuka, agiye gusura nde Elizabeti. Twazirikanye uburyo yagiye ndetse n'uburyo yagezeyo bagahimbarwa bakishima, kuko nyine Bikira Mariya yagize gute? Atwaye Yezu. Iyo utwaye Yezu ku rugendo ugera iyo ugiye, Bikira Mariya atumwigiraho gutwara Yezu neza. Reka rero mucamake kuzirikana kuri iyo mvune, kuri uwo mubabaro Bikira Mariya yageze akagororwa ikuzo n'Imana. Reka tuzirikane mu mpina amagambo ubare w'ingugu wa Bikira Mariya. Ubare bwa mbere, umusaza Simeoni yahanura Bikira Mariya ku inkota izahuranya umutima we. Ubare bwa kabiri, Yezu bamuhungishiriza mu Misiri. Gatatu, ibyabaje umutima wa Mariya igihe Yezu azimiye. Kane, Bikira Mariya ahura na Yezu ahetse umusaraba. Gatanu, Bikira Mariya ahagaze munsi y'umusaraba. Gatandatu, Bikira Mariya akira umurambo wa Yezu mu maboko ye. Karindwi, Bikira Mariya ashyira umurambo wa Yezu mu mva. Amen, amen. Ibyo byose babyeyi murumva ko ari incamake y'umubabaro wa Bikira Mariya. Byamuhesheje iki? Ikuzo. Bikamugeza hehe ku byishimo? Yambuto umugisha yera ku giti cy'umuruho. Mubyeyi Bikira Mariya, warakoze, warakoze, warakoze. Aho hantu hatatu rero tugomba gushakira Yezu buri munsi: ikirugu, tabernakolo n'umusaraba. Kwicisha bugufi, gushengerera n'ububabare. Ingingo ya kane, Bikira Mariya mu buzima bw'umukristo. Ese njyewe niyambaza Bikira Mariya byari? Imana anyuze kuri Bikira Mariya ize dusanga. Ndinde njyewe kutanyura kuri Bikira Mariya nsanga Imana? Ngo umunsi umubyeyi yaramaze imyaka 15 nta mwana agira. Nuko aza gusaba Imana ngo nayo izamuboboke. Igihe rero kiza kugeraza gutwita, nuko umubyeyi arabyara. Amaze kubyara, abyara umwana upfuye. Umva ababyeyi, aho umutindi yanditse ngo ntiriva. Wa mubyeyi amaze kubyara umwana upfuye, aratekereza aravuga ati ubu koko ndakora iki? Ndahinguka gute maso y'umugabo ndetse n'umuryango wose? Nuko umubyeyi kubera ko yari akize by'agatangaza, nuko umubyeyi wabyaye umwana upfuye yegera muganga aramubwira ati, mbabarira, utwara uyu mwana upfuye,
umushyuri yo wabyaye umuzima maze uzanira uriya muzima ndaguhura uruho rw'amafaranga nuko muganga kokanya ahita cyarwa uruho rw'amafaranga maze umukino barawukina neza na wa mugore bigenda neza cyane wa mugore wabyaye umwana muzima we ntiyarabukwa kuko yarakiri mu kinya nuko ikinya kimushizemo akangutse bamubwira ko umwana yapfuye wa mugore n'agahinda kenshi nakababaro afata wa mwana aramutwara ajya kumushyingura nuko agarutse muri ya maternité aguma kuri cya gitanda ari kure n'agahinda kenshi mu gihe aho ndi watwaye wa mwana muzima nawe wa mwana aratangira ararira bikomeye cyane ararira wa mubyeyi yamuhibere wa ndi witwa nyina ntaryakire ahubwo gakomeza karira bikomeye cyane muri ako kanya haba ikimenyetso gikomeye cyane ngiye kuvuga mu kanya gato wa mwana atangiye gufuruta nuko muganga aje bemeza ko ari bibembe wa mwana arwaye maze umugiye wakire wa mwana ahita afumyamo asiga wa mwana ahunga kuri icyo gitanda wa mwana ari kurira nuko n'abaganga bari muri iryo vuriro barahunga kuko nyine bari guhita abandura na byo bibembe maze bakizwa n'amaguru baragenda uko wa mwana ari kurira cyane nuko naho umugiye n'agahinda ruvuye gushyingura nawe aryamye hariya nuko aragenda afata wa mwana amushyira mu gituza abandi bamurebaga mu idirishya barakomera bati ema niko naso ni kugiye kwandura ibibembe umwana wamwihoreye ukamureka ko ubona nyina mutaye nuko amubyara arabasubiza ati nge washoboye guheka umupfu nkajya kumushyingura nananirwa gute guheka umurwayi ngo nge kumurwaza muri ako kanya w'umubyeyi afata wa mwana nuko arigendera bose bari kugenda bamuhinduru ariko cyabatunguye wa mwana ahise aceceka bamwe rero batangiye kujura bati umwana yabonye nyina nuko amubyeyi asohoka gutyo muri maternité arigendera aha ubwo rero muri cyangwa mbabwira ukuntu byaje kugenda nyuma yuko amujyanye amaze kumujyana wa mwana bya bibembe bihita bikira kubera iki abizi ibinyabuzima mukurikira aka kantu allergie wa mwana yaregize allergie bishoboke ko ari byabere wa mubyeyi yamuhaga bigatuma agira allergie cyangwa nuko wa wundi atari nyina arabihirwa bituma atangira gushesha imeze nk'ibibembe nuko wa mwana akira cyo na nyina akira cyo ese babyeyi ikibazo kikagira kiti ubu ngubu uriya muganga arongera agarura n'amahirwe cyariya amafaranga yatwaye umwana yabonye nyina niko ye nge washoboye guheka umupfu nkajya kumushyingura nananirwa gute guheka umurwayi ngo nge kumurwaza ba Kristo bana babikira Mariya ngize ivu n'umubyeyi bikira Mariya yahuye nazo agatwara Yesu muri iyo mibabaro bikazarangira Imana imugororeye ikuzo akajyanwa hehe mu ijuru ngo uko ibyo nyine utamenyereye bigutera allergie ndetse n'umubyeyi utarubaho burya ashobora kugutera allergie ababyeyi bihangishwaho nyamara yari umubyeyi wawe urakira iyo mama wagufite urakira ngiyisa nikomeye umubyeyi n'umwana kumva umwana wawe impumuro y'umwana wawe aha natwe rero nk'abakristo niyo dupfuye batuzanira bikira Mariya niyo turwaye bakagombye kudushyira bikira Mariya kuko n'umubyeyi kisi porte tout wakira bose ari abapfu ari abazima ari abarwayi bose umubyeyi bikira Mariya agira gute aratwakira bavandimwe erega no mu kinyarwanda baca n'umugani ngo ibyaye kibore iranakirigata kandi ngo akabora ntikaboneke ngo ni nyina w'umuntu reka rero ku ngingo ya gatanu dusoreze ku ishapure umubyeyi bikira Mariya nziyambaza umubyeyi bikira Mariya nkoresheje ishapure ye buri munsi ngiye guhaga ubupadiri umupadiri wari ukuze cyane yarampamagaye arambwira ati ngwino nkubwire sha nuko ndagenda ndamwitaba maze arambwira ati wari uzi n'ikindi se burya aho bikira Mariya ari na Yezu abahari burya kandi naho Yezu ari bikira Mariya naho abahari nikibeho buriya nubwo badatinda cyane kuri Yezu burya ngo bari kumwe kuko nyine aho Yezu ari na bikira Mariya ahari aho bikira Mariya ari na Yezu arahari rero mwana niba ushaka kuba umupadiri koko ntuzigene mutandukanya bikira Mariya na Yezu kuko ntushobora kubatandukanya ntabwo ushobora gutandukanya nyine umwana na nyina aha wakwibaza uti ese guhera ubwo nahise mfatiraho ibaze nanjye nibaze rero bakristo bavandimwe ntabwo dusenga bikira Mariya ahubwo turamwiyambaza tukamunyuraho tuzirikana ko ari inzira ngufi Imana nayo yanyuzeho kujya ngo izidusanga niyo mpamvu kuvuga ishapure ntabwo ari ugusenga bikira Mariya ahubwo twifatikanya na bikira Mariya kujya ngo akomeze kudusabira ku Mana isengesho rya ndakuramutsa Mariya ni isengesho ririmo ubukungu bwinshi cyane ibice bitatu by'ingenzi birigize igice cya mbere Marika suhuza bikira Mariya n'igice cya kabiri aho bikira Mariya gusoreza biti mutagatifu ndetse n'icyo gice cya gatatu cy'abana twebwe ba Kiliziya dusaba icyo Mariya gukomeze gutuvuganira urumva nawe umuntu uri kumwe n'Imana umugiye ufite umwana nyirikuzo
Imana ikamugabirira iryo kuzo. None icyo gice cya gatatu kirimo ibintu bibiri nakunze, ukuntu Bikira Mariya adusabira ubu ngubu n'igihe tuzapfira. Aha, byarindi by'uko njye washoboye guheka umupfu nkajya kumushyingura, nananirwa gute guheka umurwayi ngo njye kumurwaza. Bikira Mariya warakoze, Bikira Mariya warakoze, warakoze, warakoze. Natwe rero abakristo bavandimwe twiyambaza Bikira Mariya tukiri hano ku isi, ndetse agakomeza gatuvuganira twebwe abanyabyaha. Nanjye kuvuga bapfu kuko yikoze icyaha nyine upfa utegereje izuka rya Yesu Kristo, akanaduherekeza kugeza hehe? Kugeza tugejeje mu biganza bya Yesu mu ijuru. Kuri ubu n'igihe tuzapfira. Nuko rero abakristo bavandimwe, ibyananiranye byose tujye tubizanira Bikira Mariya. Abananiranye bose tubazanire Bikira Mariya. Abapfuye tubashyira imbere ya Bikira Mariya. Abazima, abapfuye, abanyabyaha, n'abandi bose barwaye, n'abandi bose bari mu kaga, bashyira imbere yande, imbere ya Bikira Mariya. Kuko nyine ni ushobora kudusiporuta, ni ushobora kutwihanganira, nubwo bibi bwacu n'amakosa yacu, kabone ubwo twamuhemukira. Umwana yabonye nyina. Kuko ntawe ukunda umwana ngo yange nyina nyine. Kunda Yesu na Bikira Mariya. Njya gusoreza ku ntero nziza cyane yavuzwe na Papa Pio IX. Abari iyo tuyisanga muri Manweri ya Regio, igitabo nasomye ni page 143, haragira hati: ndamutse mfite ingabo zivugisha pure, nakwigarurira isi yose. Amen, amen. Bakristo bana ba Bikira Mariya, mugire Asomusiyo nziza. Bikira bajyanywe mu ijuru, udusabire buri munsi. Mwese Imana ibahe umugisha. Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amen. Padiri Asomusiyo wa Diyosezi ya Cyangugu.